kenshi ushobora kujya uba wicarana n'umuntu mugahuriza intoki ku isahani imwe cyangwa se ku kindi kintu cyose muba muri kuriraho, ukabona uwo muntu asoje kurya nyuma zawe cyangwa se wowe usoje kurya mbere ziwe. Ese ibi ngibi koko byaba biterwa n'impamvu y'uko ibiryo biba biryoshye, cyangwa se ibi byaterwa n'impamvu z'uko afite igifu kinini kurusha wowe? Gusa tuvuye mu buryo bw'uko ibiryo biba biryoshye, ku buryohe bwabyo mwese muba mubuhuriyeho, ahubwo se ibi ngibi byaba ari impamvu y'uko afite igifu kinini kurusha wowe? Ese ni ukubera iki bamwe bahaga mbere zacu twe tugahaga nyuma? Ibi ngibi byaba bihuriye hehe n'imikorere y'umubiri? Dukuyemo kuba umuntu afite igifu kinini, njye ntabwo mpamya yuko igifu kinini gituma umuntu umwe arya mbere y'undi cyangwa se umwe akarya kurusha byinshi by'undi, ahubwo ukuri dore aho kuri. Guma hano ku channel yanjye yitwa Nore TV, nze byose mbikubwira. Icyo usabwa ni ukora subscribe ugasangiza abandi, twese tukavira mu rujijo rumwe tukabasha kugira ubwenge bwadufasha kubaho. Sindi nk'abandi baza bakubwira amateka yo mu bihugu utazi, njye ahubwo njye ndaza nkubwira ibintu ku mubiri wawe bikuriho ndetse bigufasha kuba buri munsi. Njye ndi Nore, kanze byose mbikubwire. Tuvuga impamvu itandukanye no kuba umuntu afite igifu kinini ishobora gutuma umuntu umwe ahaga mbere y'undi undi agahaga nyuma. Umva ibyo ubushakashatsi buza bukubwira, burakubwira ngo oya, impamvu umuntu ashobora kurya cyane si uko afite igifu kinini ubwacyo, ahubwo ubushobozi bwo kurya cyangwa inzara iterwa n'ibi bintu bigoye byinshi bijyanye n'ubwonko, imisemburo ndetse n'imiterere y'umubiri wiwe. Gusa impamvu nyamukuru ngo zituma ibintu bibasha kuba umuntu akarya cyane kurusha undi, ngo icya mbere ni imisemburo, harimo nk'umusemburo bita ghrelin. Uyu ngo ni umusemburo ufite uruhare runini mu gutuma umuntu yumva yuko ashonze se, cyangwa se umuntu akumva yuko atahaze. Ese burya koko ko wibaza gatuma umuntu asonza mu gifu cyangwa asonza ubwonko? Nabyo kanze mbigusobanurire, dore ngiyi impamvu niyo ngiyo. Ghrelin cyangwa se umusemburo uzwi nk'umusemburo w'inzara, iyo bita hunger hormone. Uyu ngo ni umusemburo ngo iyo igifu cyatakaje ibiryo se cyangwa ngo kikarekura umusemburo bita ghrelin, ngo ibi bituma ubwonko bwumva umuntu ashonje, bivuze yuko hasonza ubwonko ntabwo hasonza igifu. Leptin, uyu nawo n'undi musemburo ngo ukorwa n'ibinure by'umubiri w'umuntu, ukohereza ubutumwa ku bwonko ko umubiri uhagijwe ibiryo se. Iyo urwego rwa leptin ruri hasi cyane, ibi bituma ngo umuntu agira inzara. Ibi bivuze yuko iyo umusemburo ari mwinshi mu mubiri wawe ugira inzara, gusa waba ari mukeya ubwonko bukabwira umubiri ati nshaka kurya. Gusa impamvu ya kabiri nyayo n'ubundi iterwa n'ubwonko ubwabwo, noneho bidasabye imisemburo, aho ubwonko bufata ibyemezo byinshi bijyanye no kurya. Agace k'ubwonko kitwa hypothalamus niko kagenga ibyumviro byo gushaka kurya. Gusa impamvu ya gatatu ituma umuntu ashobora kuba yasoza kurya mbere y'undi cyangwa se akarya byinshi kurusha undi, harimo uburwayi ndetse n'imirire, medical condition and diet. Ubu burwayi bwo bushobora kuba bwatuma umuntu atabasha kurya, indwara nka diabete, hypothyroidism, aribwo kugira imisemburo myinshi yo mu myanya y'ibanga, cyangwa se imwe mu miti nk'imwe muri corticosteroid. Ibi ngo bishobora gutuma umuntu arya cyane kurusha undi. Gusa ngo ibi ngibi byose babyita polyphagia. Gusa impamvu yindi navuze bita imirire, kurya indyo idafite intungamubiri zihagije, cyane cyane protein cyangwa se ibinyampeke byuzuye fibers. Ibi ngibi bishobora gutuma umuntu ahungabana vuba maze agashaka kurya kenshi, bitewe n'uko iyo umuntu yariye ibiryo niyo warya byinshi ariko ari nk'imyumbati bitarimo intungamubiri nyinshi, ibi bishobora gutuma wumva ubundi buri gihe urakenera kurya, ariko haba ari ibiryo bikeya bikaranze neza birimo n'amavuta. Ibi ngibi bikaba bishobora kuba byatuma wumva utarasonza vuba. Gusa igifu nacyo kibifitemo uruhare rwacyo, ngo igifu cy'umuntu mukuru gifite ubushobozi bwo kwaguka cyane, expand, igihe kirimo ibiryo, ariko kiri munsi gisubira uko cyari kiri. Ibi ngibi ngo byose bibaho bitewe n'ingano y'ibyo wariye, aho bivuga igikongo byibura umwana mutoya, abana bato bakivuka, abo twita infants cyangwa newborns, nk'uruhinja, ngo bafite ubushobozi bw'uko igifu cyabo nta kintu na kimwe cyajyamo. Ariyo mpamvu bakubwira ati umwana ukivuka byibura amezi 6 atarabasha kugira ikintu arya. N'abana bafite imyaka mikeya babasha kuba bajya nko ku ishuri, abo twita toddlers, kuva ku mwaka umwe kugera kuri 2, ariko mu mashuri y'incuke ngo igifu cyabo gifite ubushobozi bwo kuba cyajyamo ibintu bingana na mililitiro 150 kuri 500. Ngo n'abana bo bari hagati y'imyaka 5 kujya ku 8
igifu cyabo gishobora kuba cyakira ibintu bingana na mililitiro 600 gukitsa kuri litiro imwe. Gusa ngo abantu b'abangavu ndetse n'abagabo, teenagers and adults, bo ngo igifu cyabo gifite ubushobozi bwo kuba cyajyamo ibintu birenga litiro imwe n'igice, cyangwa se hagati ya litiro 2 na litiro 3 ku ngano y'ibyo barya. Gusa ingano y'igifu cy'umuntu igenwa n'ibyo yariye, kandi ngo ibiryo byose warya, ingano yose y'ibiryo warya, igifu kikangana uko kingana kose, iyo bishizemo gisubira uko cyari cyahoze. Niba kagushuke ngo kurya ibiryo byinshi ngo byagura igifu, ibyo wariye byose iyo bishizemo gisubira uko cyahoze. Nge nari honore mushima ko bunkurikira. Niba urubwa mbere ugeze ku muburo wanjye, winyite ku subscribe, sangiza n'abandi.